Jewe rero ntuye hirya gatoya mu wundi mudugudu ariko ino nkuru twayumvishe yatubabaje cyane. Nkuru twayimenye nka saa yine z'amanywa ariko yatubabaje cyane. Ubwo ageze mu kwa gatanu nka saa mbiri harara mu kwa gatandatu ku cyumweru ko yangiye mba ndimo hariya nyine ariho ndi gukorera yaraje arambwira ati ntiza gataburete ko kwimanikira supanete. Amakuru y'urupfu rwa nyakwigendera Habineza Claude w'imyaka 28 y'amavuko yamenyekanye ku isambiri za mu gitondo ngaho abaturanyi be bakomezaga kumva radio irimo kuvuga nyamara ntibamucirgera. Umwe mu baganiriye na BTN TV hashimangira ko ari wa mutije tabureta amubwira ko agiye kumanika inzitiramibu ngo akamuca iryera ubwo ngubwo ntiyongere kumubona. Mu gitondo cyo kuri uyu wa mbere ngo ku isambiri z'amanywa nibwo yagize amakenga arungurutse aza gusanga yarimanitse mu kagozi nibwo kumenyesha inzego z'ibanze nabo batabaza inzego z'umutekano kugira ngo hamenyekane icyaba cyayatumye nyakwigendera yimanika. Uratubwira amazina yawe unatubwire uko wamenye urupfu rw'uyu muturanyi wawe n'igihe yari amaze abahamya. Yitwa Ahishakiye Emmanuel. Yongerejwe. Yitwa Ahishakiye Emmanuel. Uyu muntu ukuntu yaje nyine muri karitsiye ngiye nanjye nabaga muhari yongeye mpamazemo igihe yaje nyine abaza inzu andangishaho inzu ndamurangira ansaba ko namuhuza na nyiri inzu barabonana kuko bwari bwije nyine byashyira nko mu masaa mbiri n'igice gutya. Amaze kuza nyine twabonye azana ibintu nyine muri uwo mugoroba ntabwo tubizi kumvika bwarije araryama buracya. Ubwo ageze mu kwa gatanu nijoro nka saa mbiri arara mu kwa gatandatu ku cyumweru ko yangiye mba ndimo hariya nyine ariho ndi gukorera yaraje arambwira ati ntiza gataburete ko kwimanikira supanete. Ndamubaza ishaho agataburete urabona nkoreraho ibi ngibi niho mba nateretse. Waterekagaho iki? Ngewe nkora amasamusa nkora muri iyo nzu. None arambwira nawe se aranga ati wowe niza nijoro yaraye indi imibu ntabwo nakongera kuyiraramo kandi hari ahantu nteganya kujya sinzi igihe ndagarukira. Tabureti narayimuhaye hari nka saa moya maze kuyimuha nyine ubwo yaragiye arakinga ngiye maze gukora naracanye imbabura nk'uko bisanzwe ndateka ntetse kuko ari icyo gikoresho nakeneraga cyane ndagiye ndamukomangira nshaka tabureti yanga kwitaba ndakomeza ndakomanga numva umuntu nanyitaba kubera radiyo yavugaga nanga kuyiha umwanya munini. Hari ubwo hari kuwa kangahe? Hari ku cyumweru. Ejo? Noneho ngewe natiye indi ntebe nk'aha ngaha nyine muri izi nzu ubwo ngubwo ndakora ibyawe ndarangiza njya kuzizunguza muri karitsiye nyine kubera aha ngaha zitari kuhashira ndongera ndataha. Ubwo radiyo iracyavuga tujya mu nzu turaryama urumva umuntu aje atakubwiye n'izina zimwanibwira nyaraje ajya mu nzu nyine arakinga akomeza gahunda ze. None ubwo ngubwo mu gitondo nibwo nawe nicaye hariya buri wese akatagenda n'undi muturanyi wahahita nibwo yavuze se umuntu ubamo hano ntabwo ajya akingura ndavuga ati ahubwo uno muntu ejo namutije taburete yanjye nkeka ko yaraje nijoro njye naryamye kare reka nongere nkomange numve karimo ndakomanga numva umuntu naga akoma ndakomanga ntakoma
ndahengereza mbona ingufuri ikatiyemo gutya nibona avuga ese hari ubundi bwenge bwa bwaraje kuko wafunga ingufuri uri imbere ugasohoka ukajya inyuma ndongera ndicara binyanga mu nda ndavuga ati se kampengereza indeko yawe ndari mu nza akaba asinziye yaje naniwe nibwo nubikaga umutwe munsi y'urugi kubera urugoro nta rugi ruriho ndebye mbona amaguru nyine umuntu ngo ntiharuguru nibwo nahitaga nshaka nyirinzu araza ndamubwira ati umuntu washyize mu nzu yawe mbonye amaguru ari kunagana kandi kuva yantira taburete ntarasohoka nuko ibintu byagenze ku ruhande rwawe ucishirije urakeka yaba yiyahuriye iki wari usanzwe umuzi aza kugutiriye intebe wabonye ameze nk'umuntu byibura ufite akantu yasomye byari bimeze bite wabonaga ari umusore ukiri muto usobanutse ntabwo ujya kwiyahura ntabwo wamukeka kuko nta bintu byinshi twavuganye yaraje gutyo nyine turangisha agenda arongera aragenda ubwo baje guhura na nyine izo twebwe twamubwiye ntiyayenda makuru yandi twari dufite njyewe rero ntuye hirya gatoya mu wundi mudugudu ariko ino nkuru twayumvishe yatubabaje cyane nkuru twayimenye nka saa nyine z'amanywa ariko yatubabaje cyane uyu musore wari usanzwe umuzi ndetse n'umuryango we ni ukubyumva gusa ntabwo muzi nabyumvishe numva yuko ngo ari umusore w'umunyonzi ngo waba yibanaga mu nzu akaba rero yitabye imana ngo yimanitse bamwe baravuga bati ashobora kuba ari umugambi yateguye kubera ko inzu yayikodesheje kuwa gatanu akiyahura kuri iki cyumweru wowe ku ruhande rwawe ibi bivuze iki nta kintu mbiziho gusa wenda wenda ubwo nakekaga wenda kuko ari nk'inzara yamwiciye mu nzu none kumbi yakodesheje kuwa gatanu nta kintu nari mbezeho gutyo Mutuyimana Iberi ushinzwe iterambere muri uyu mudugudu wa Nyabyondo avuga ko amakuru baje kuyamenya ku isaha yine zo kuri uyu wa mbere ngo nabo bagahita batabaza inzego z'umutekano urakoze banyita Mutuyimana Iberi nshinzwe iterambere muri uyu mudugudu wa Nyabyondo Akagari Karutonde Umurenge wa Shyogwe gitondo amasaha ya saa yine nibwo twamenye inkuru twibwiwe n'umuturanyi wari utuye n'uyu nyakwigendera tubwira yuko amaze iminsi ibiri yumva radiyo ivugira mu nzu itazima atekereza avuga ko adaheruka umuntu arakomanga abura umuntu arebera ku ruhande kubera ko yafungiyemo imbere ahengererwa namo umuntu wimanitse ari mu mugozi twagerageje kuhagera natwe turebera mu mwenge w'urugi tubona andi imanitse tumenyesha inzego z'akagari na polisi atubwira yuko agiye kuza nta muntu wemewe gukoraho rero twari dutegereje ubwo buyobozi kugira ngo tubashe kuba twafungura ubu bigeze saa kumi z'amanywa polisi mwayimenyesheje sangahe uyu wo yitwaga nde ubusanzwe yari muntu ki usanzwe yari umuntu w'umusore kuko yimutse ku wa gatanu akaba yari atuye mu mudugudu duhana imbibi akaba yimutse ku wa gatanu mu masaha ya nimugoro mu masaha mbiri aje gukodesha umusore wari w'imyaka 28 kuko twabonanye na bashiki be nibo baduhaye amakuru yuko yafashe umwanzuro kuwa gatanu wo kuza kwikodeshereza abwira nyina yuko agiye kuba muri geto nabo rero tugerageza kubabaza niba nta kibazo bari bafitanye atubwira ati ntacyo ndetse ko nyina we ubungubu tutaramubona ayo makuru twayakuye kuri bashiki be yitwaga nde twari neza Claude ku ruhande rwanyu mucishije umuntu wimutse kuwa gatanu ku cyumweru iminsi ibiri akaba ariyahuye murakeka yaba yiyahuye ku zihe mpamvu rero byatubera urujijo kuko tutarabonana na nyina wenda nawe ngo atubwire uburyo
yarabanye n'uwo muhungu we kuko byanze bikunze hari ikibazo cyaba cyabiteye kuko umuntu umaze imyaka umaze batubwiye ko umaze umwaka arangije kaminuza hano nta kindi kintu wenda yabaga yakoraga ahubwo wenda twatekereje yuko nta kabazo afite ku giti cye cyangwa se kaba kari muri famiye ubwo rero turacyakomeza gushakisha amakuru y'ibyo byose ubusanzwe imibanire ya sosiyete cyangwa se amakimbirane y'ingo iki kibazo hano gihagaze gite kibazo urebye nta gihari cyane ntacyo kabisa kuko nubwo wenda biriya byabaye ntabwo tubabona amakuru ijana ku ijana ko ari ukubera yuko yabanaga na famiye nabi aratubwiye uti twahageze mu gitondo saa mbiri saa yine mukeka impamvu mwahamagaye polisi mugahamagara ribu mugahamagara izo nzego bakaba batarabageraho byatewe n'iki ntabwo turamenya impamvu yabiteye kuko umaze kutubwira yuko w'akagari yavuye hano atubwira yuko ahamagaye polisi bamubwiye ko bari mu nzira bari kuza kuko baturuka hejuru kuri kaburimbo ni ubuhe butumwa noneho mwagenera abaturage ubutumwa twagenera abaturage ni ukubashishikariza kubana neza n'abandi niba ari ufite ikibazo akaba yakiganiriza bagenzi be cyangwa se cyane nyine akakigeza mu nzego z'ubuyobozi kikaba cyagikemura aya makuru kandi anashimangirwa na Shumbusho Papias umunyamabanga nshingwabikorwa w'aka kagari ka Rutonde aho yanagaye bamwe mu bayobozi b'inzego z'ibanze ngo batigeze batangaza ko uyu musore yamaze kwimukira muri iyi nzu yari amazemo igihe kingana n'iminsi ibiri nitwa Shumbusho Papias ndi umunyamabanga nshingwabikorwa w'aka kagari ka Rutonde umurenge wa Shyorongi muri iki gitondo nibwo twamenye amakuru ko hari umuntu wiyahuriye mu nzu y'uwitwemera Yezu Mariya wari waracumitse kuwa gatanu ariko bikaba byaje kumenyekana barunguruka babona asa n'uwimanitse mu mugozi rero aho twahagereye twarungurutse koko kuko rugerwa ari muri rido dusanga amanitse hanyuma tumenyesha inzego z'umutekano nyuma zaje kujya ku gicamunsi tuvugana rero ubwo nibwo barahageze bagiye guhamya urupfu rwe bavugana ubwo n'abaganga uko basanzwe babikora hanyuma turaza kumenya n'icyamwishe inyuma kuko ntabwo twabimenya n'icyabimuteye ntabwo twamenya kuko amakuru twari kuyakora ku muryango we ariko abo twavuganye babo batubwiye ko nta kibazo bari bafitanye n'umuryango mukuri rero bari basanzwe batuye mu muryango mu mudugudu wa Nyamirembo uri hirya aha mu birometero nka bibiri hanyuma kuva kwa gatanu yambutse umudugudu aza kucumbika hano amakuru rero twaje kuyamenya ari umuntu tutazi ariko amaherezo abantu bakomeje kurunguruka baza kugaragaza ko ari avuka muri mudugudu wa hirya ababyeyi be rero n'umuryango we baje ntibatumenyesheje ko yaba ari we Habineza Jean Claude w'imyaka 29 waba wimanitse muri uyu mugozi ubwo andi makuru y'urupfu rwe turaza kuyabwirwa n'inzego zibishinzwe mureba zikurikirana kino gikorwa ubusanzwe amakimbirane yo mu ngo cyangwa se y'imiryango ni kimwe mu biza ku rutonde cyangwa se kubiza ku isonga mu bitera impfu nk'izi za hato na hato ubusanzwe imibanire ye n'umuryango we cyane ko ari mu kagari muyoboye yari ihagaze ite ku busanzwe uyu Habineza Jean Claude arangije ashize imyaka nk'itatu cyangwa ine arangije mu ishuri rya kaminuza Tumba College of Technology hanyuma haviriyeyo yakunze kujya gukorera za Kigali cyane cyane mu bice bya Nyamirambo yagarutse aho korona itangiriye atangira kubana n'umuryango we hano hanyuma nta kibazo twari twakumvise kibi mu muryango wabo gusa twamenye ko yimutse kuwa gatanu aza hano ariko nta bibazo by'amakimbirane mu rugo twari dufite gusa inzego z'iperereza zigenda zikora ibikenewe wasanga byari n'ibinahari bicecetse ariko twe nta kintu twari tuzi ku muryango wabo ajya kwimuka umuryango we watubwiye ko yavuganye nyina yatubwiye ko bavuganye amubwira ko agiye kwimuka akajya akorera ahantu hatari urusaku kuko yakoraga ibintu ngo bya tekinike
hanyuma abwira ko azanye ibikoresho bikeya ibindi akazajya kubizana hano rero yageze kuwa gatanu aba hano batubwiye ko bwahageze kuwa tatu ku cyumweru nimugoroba sinzi yatiyenga itabureti ayizana hano hanyuma aho tubagereye ni mu gitondo nibwo batubwiye ko ayo tabureti ariyo yakoresheje kandi ko ari imbere bigaragara ko ariyo yuriye yishyira muri uwo mugozi ariko ntacyo mu rugo bakeka uretse ko natwe turakoze gufata inzego z'umutekano kugira tumenye amakuru yaba yateye urupfu rwe nta kindi cy'amakimbirane mu rugo twari dufite ni ubuhe butumwa mwagenera abaturage banyu mu rwego rwo kwirinda ibyago nk'ibi cyangwa se bashobora kujya gukodesha n'ubusanzwe andi mazu hari bamwe bavuga bati kuba yaraje kwa gatandatu kwa gatanu ku cyumweru akiyahura ni ikintu yari afite mu mugambi mu rwego rwo kwirinda impfu z'inkizi za hato na hato ubwo hagiye gukorwa iki ubutumwa mugenera abaturage banyu ni ubuhe urebye yavuye nyine mu wundi mudugudu umudugudu utari ufitemo ikibazo yarabaruyemo tuzi neza ariko abaturage mu buryo busanzwe tubagira inama ko bakagombye kuba batanga amakuru ku gihe y'umuntu winjiye ahantu mu kuri uyu mudugudu wa Nyabyondo ntabwo wigeze uduha amakuru ko yimutse yaje gutura hano kuva kuwa gatanu kuko iyo wimutse tubundi tumenya amakuru tuyashyize mu bitabo byabigenewe tugahabwa na mesaje tukamenyesha inzego tukabisangira uyu rero ntabwo yari yatanzwe muri raporo mukuru y'abinjiye kuwa gatanu ndetse kugeza n'ubu ntabwo yari yatanzwe ibyo duheruka ni uko yinjiye muri Nyamirembe ubwo rero ubutumwa bwa mbere ni uko yaba ari inzego z'ubuyobozi hano mu midugudu yaba ari abaturage birakenewe ko batanga amakuru ku gihe kandi tukamenya ngo niba yinjiye avuye he ninde avuye he agiye he aje gukora iki ibyo ni ngombwa ndetse na za nimero z'amarangamuntu yabo tukamenya niba uko kubimugenza ari byo ndetse ayo makuru yo tuyabonye tuyasanga n'inzego zinyuranye harimo iza politiki n'iz'umutekano tukaba tuzi ko umuntu yimutse gutanga amakuru ni cyo kintu cya mbere ariko nubwo tutamenye icyaba cyabiteze tutarakimenya neza ariko bera no mu muryango cyangwa aho yari atuye twagombye kuba tuzi naho amakuru yabo ubwo rero nubwo ntayo batwe twakamenye ego mabi ariko wasanga hariyo n'umwuka mubi cyangwa se no mu nzira hanyura no mu byo akunda n'ibindi turibuze gukurikirana turebe inkomoko yabyo urumva ko hari ikibura cyitwa amakuru turaza rero gukangurira abaturage namwe mama hari nk'itangazamakuru badufashe kujya batangira amakuru ku gihe mu gihe tutaramenya inkomoko y'urupfu ariko nitunarumenya niho tuzahera dukangura aba baturage tubabwira ati mutange amakuru ku gihe ku by'amakimbirane ntabyo twari tuzi ku ruhande rw'aba baturage bavuga ko kuva saa mbiri aribwo bamenyesheje inzego z'umutekano zigatinda kuhagera ariko agana ku isaa kumi n'imwe z'umugoroba nibwo urwego rw'ubugenzacyaha RIB bambaye imyambaro yabugenewe hakabanza guterwa imiti y'ubwirinzi bw'icyorezo cya coronavirus bifashije bamwe mu baturage binjira muri iyi nzu kugira ngo hatangire ibikorwa by'iperereza ku rupfu rwa nyakwigendera abo mu muryango wa nyakwigendera birinze kugira icyo badutangariza ku bijyanye n'icyo bateka cyaba gitumye uyu musore w'imyaka 28 binakekwa ko ngo yararangije kaminuza yivana kuri iyi si ya Rurema yiyahuye BTN TV mu karere ka Rulindo mu majyaruguru y'u Rwanda ndi Ndahiro Valence Papi.